Aha turi ni munsi y'isoko ry'akarere ka Nyarugenge ahazwi nko kuri Manimetani. Abaturage ni benshi aho batarimo kuvuga rumwe na polisi. Impamvu z'ibi ngo ni mu gihe polisi yari iri mu kazi kayo, barimo gufata abamotari barenze ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Ngo ariko ibije gukorwa n'umupolisi umwe muri aba, bakaba bifata nk'agahomamunwa. Ngo kubera yuko afashe uyu mumotari akamukubita akamutura hasi, ngo kugeza ubwo uyu mumotari yakuwe aha ngaha ari intere. Nitwa Kimana Jacqueline, nkaba nari ndi umugenzi ndimo ndagenda. Nageze aha ngaha masanga abantu benshi, muri uko kuhagera nibwo nahise nsanga umumotari aparitse ahita abaza umupolisi atari ko afande utumye umugenzi agenda atanyishyuye. Umupolisi nta kindi kintu ahise akora, ahise amubwira ngo ufite kasike eshatu, aranamutuka ibitutsi ntabasha gusubiramo, arangije ahita amukubita kasike mu ntago nagisubiramo ndi umubyeyi. Ahita amukubita kasike mu nda, gusa byahise bimbabaza kuko ubu nakabaye ngeze kure, bituma mpita mpagarara kugira ngo mbanze ndebe impamvu umuntu ashaka kurenganya umuntu kandi ari umupolisi, noneho ari rubanda rugufi umumotari byongeye. Ntiyamurwanyije, imoto yari iparitse yanayizamukanye, nyuma yaguye ahise agaruka amusanga aho yari aryamye, ngo ngaho se yahaguruka ngo ubaye iki? Umumotari yari aryamye hasi kubera kasike yari amupfunze, ariko abari bahageze mbere bavuze ko yari amaze kumukubita n'ingumi. Umumotari bamujyanye kwa muganga, ariko n'amafoto ye turayafite. Umupolisi yafashe umumotari wa mbere amucitse, akurikiye uwari umucitse, asanze n'umumotari yanaparitse agiye gukuraho umugenzi, ahita amukubita ingumi bene hano mu nda. Umupolisi ahita agwa, uriya mumotari ahita agwa hasi. Hanyuma rero agarutse umumotari yegutse amubaje ati gumuho iki, ahita afata ya kasike yari afite ahita ayimujomba mu nda. Umumotari ahita akomeza guhasara agagara ko twabyakiye nyine, twamubwiye ati uramurenganyije, iri ni ihohoterwa. Umupolisi aravuga ngo nitugende ngo turege. Kandi birenze ibyo, hano hari n'amashusho mwakagombye gusabamo hano kuri kamera. Kamera hano yari ihari, mwakagombye kureba ayo mashusho bakayabaha. Imodoka yari iparitse aha ngaha, nanjye nari ngiye gutambuka, ninjye moto bari bagiye kuyigurishaho, ninjye moto bari bagiye kuyituraho uriya mupolisi. Noneho umumotari aravuga ati afande uri kunsize iki? Ati wari ushaka gucika? Ndavuga ati atoya. Noneho wa mufande yasahamagara wa mugenzi ati ngwino hano, ati gabe iyo kasike ujyanye. Ati afande nge umugenzi nawe yari yagize ubwoba, yari agize ngo bagiye kumutwara cyangwa kumufunga. Kasike bayikuyemo ayihereza wa mupolisi, wa mugenzi we akomeza arigendera. Noneho wa mupolisi ahita amutuka mu sikayire, aza afata ya kasike ahita ayimukubita mu mutima. Ubwo twageraga ahabereye ibi, twasanze uyu mumotari yamaze kujyanwa na polisi, twerekeza ku biro bya polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ku Muhima. Dusanga uyu mumotari ariho polisi yamujyanye kugira ngo abashe gusobanura ibyamubayeho. Gusa polisi yivuga ko uyu mumotari bitewe n'uko atari afite ibyangombwa byuzuye ndetse na moto ye ikaba itabaruwe, icya gatatu purake ya moto ikaba yari yarasiribanzwe nka bimwe mu bikomeje gukorwa n'abamotari, ngo aricyo cyamuteye kubona polisi irimo guhagarika abamotari, we agahita ashaka gukata ngo asubire mu cyerekezo yari avuyemo, dore ko no gusubira inyuma bitemewe bitewe n'uko iki cyerekezo kidasubira inyuma, ibizwi nka santenike mu ndimi z'amahanga. Uyu mumotari yadutangarije ko yakubiswe. Nageze ikibazo kimwe ubwo nari ntwaye umugenzi tuvuye Kanombe, naje nari ngeze hano kuri Ragareti imbere gatoya, nahageze kuko abagenzi bari babiri, uwari uzi aho tugiye neza yarasigaye inyuma. Nyuma nibwo naje kumenya ko mbwiwe na mugenzi wanjye utwaye uwari uri inyuma ko narengeje uwo mfite, ndahagarara ngira ngo mbone uburyo ki kitsa uwo nari mfite aho nari murengeje. Mbo mu gihe nari muri pozisiyo yo kugira ngo nkate, wa mugenzi we yari amaze kuvaho akiyambaye na kasi, umupolisi ahise aza ankubita ikintu gutya akinkubita ndabarara, ariko ku bw'amahirwe moto ndayisimbuka, moto niyo yaguye hasi. Amaze kugwa hasi ubwo nibwo yabwiye abantu ngo njye nahise mubaza nuwese afande umuhoye iki kweri bimeze bite kunkubisa, arambwira ntacyo yanshubije, ahise abwira ahubwo umukarani ngo niyegure moto, amubwiye ngo yegure moto, namubwiye afande bimeze bite, ubwo ahita avuga ngo uriya mugenzi niwe wari utwaye, namubwiye aramuhamagara araza amwaka ya kasike arayifata, namubwiye nuwese afande bimeze gute kutansobanurira,
Yesa ntaratsukiye y'intuza ya yakazi kuko yarakayifashaye nkubita munda. Yesa nitura hasi umwuko urahera njyama aho ngaho. Ubwo cyakurikiyeho moto yanjye bayitwaye. Nagumye aho ngaho rwose aho ngarure yakuka gusa hari umumama umwe. Warura aho ngaho bamunamwirukanye kenshi kuko yarema avuga ati ibintu ntago ari byo mushinzwe umutekano mukubita abantu gute. Ati kandi mwe muri ushinzwe ati ko wenda mutamaje byangombwa yanga kwiberekamo mugahitamo mukubita. Umumama baramwirukana kenshi ariko aravuga ati ntago ndi buva aha ngaha. Ati mpaka nanjye uyu muntu byibuze hageze umuntu w'iwabo uza abone uko mukurikirana. Kubijyanye no gusibanganya purake ndetse no gushaka gukata ngasubira inyuma nabyo bidutangariza muri aya magambo. Barangonze bakimara kungonga moto yanjye yabaye nkisibamaho kare akantu kakakarizo kamwe. Ikose nana rihaniwe yewe. Ariko nguko wabibonye ngire ngo wahanuriye kosa. Iryo ngiryo nyine ngo rya defaut de plaque. Ariko nyuma yaho ngire ngo wabibonye hariho irange rigaragaza neza kuko kakantu bavuga katagaragara. Ntabwo nagombaga kongera kurihanira. Kakantu kabavuga katagaragara. Irangi ririho plaque yanjye iragaragara neza ngire ngo uze no kuyifotora nawe. Ubundi ku kijyanye kuvuga ngo ndababara hari meze ne mu by'ukuri ndumva ndimo ndagaruka ko nababaraga ndumva atari ko nkiri kubabara. Icyifuzo cyanjye gusa ni uko narenganurwa mu by'ukuri nzi yamagarika nari guhagarara iyo mbaze ibyangombwa najyaga kubimwereka nk'uko n'ubundi mbyerekaniye hano kandi nabwo mbyerekanye ari uko muhageze mbere ubundi nari nanze no kubyerekana. Uyu mumotari wavuga ko yasaba kujyanwa kwa muganga, polisi yahise imujyana kwa muganga kugira ngo hakorwe ibizami hamenyekane nimba koko yaba yakubiswe, ubundi hakurikiraho no kureba ibimenyetso bigaragazwa na kamera ziba zifitwe na buri mupolisi wo mu muhanda ngo ubundi ikizava mu iperereza kikaba kizamenyeshwa itangazamakuru. BTN TV mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valensi Papi. Nyuma yo kubibona ku mbuga nkoranyambaga uko byari bimeze twahise dutangira kumushakisha. Yafashwe ejo saa cyenda ejo kuwa gatanu byarabaye ku cyumweru. Mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda, polisi y'u Rwanda yerekanye umumotari wari utwaye moto RA 442N waherukaga kugaragara ku ifoto yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga ubwo yari atwaye umubyeyi wari ukikiye ivarisi anahetse umwana wagendaga arereta. Ubwo yerekanwaga yavuze ko yemera ikosa yakoze ngo ariko yibwiraga ko umwana ahetswe neza nta kibazo ari bugire hagati mu rugendo. Ngeze mu masaha kumi ngeze kuri gare ya Huye nsanga uyu mama afite igikapu ahetse n'umwana agiye mu murenge wa Gishamba. Ndangije kumvikana amafaranga ndamutwara ndamubwira ntariko bansuhe ku mwana neza tubone guhagita. Umwana amushyira mu mugongo mbona kamuhetse rwose nta n'ikibazo. Uragenda ahubwo uburyo umwana yaje kugenda amanuka nimba atari yamuhetse neza ibyo ntamenye. Tugeze ku mukoni ugana ku muhanda w'igitaka ry'Igishamvu ababyeyi baraduhagarika tumuhagarare ntabwo umubyeyi ahetse umwana neza. Turahagarara umubyeyi aheka umwana neza turakomeza turagenda umubyeyi mugezi wabo yewe n'amafaranga ni mama we waje kuyanjye nigarukira mu kazi nanjye byagenze. Gusa nemera nakoze ni uko natendetse wenda nkagendekamo iyo varisi n'umwana yari ahetse bitanu. Isomo ryampaye nuko ntazongera wenda gutwara n'igikapu mo hagati cyangwa ahetse n'umwana ntajya cyangwa se wenda yaba ahetse n'umwana nkabanza nkadushyira neza yuko yamuhetse neza. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo Superintendent of Police Tobari Kanamugire yavuze ko uwo mumotari akurikiranweho ibyaha bibiri aribyo kutubahiriza amategeko y'umuhanda n'ubufatanyacyaha bwo kubabaza umubiri w'umuntu bidaturutse ku bushake. Icyaje kugaragara ni uko uriya mwana arahetse n'uyu uriya mwana bari bamutwaye ndetse bigaragara ko ushyira mu bwato kugira ngo amafoto mwarayabonye ku mbuga nkoranyambaga uko byari bimeze. Umumotari rero icya mbere akurikiranweho
kutubahiriza amategeko y'umuhanda ariko gupakira ibintu n'abantu. Ibyo bihanishwa n'amategeko y'umuhanda ibyo bita contravention. Ikindi cya kabiri, hari n'icyaha nanone akurikiranyweho ugufatanya cyaha ko kubabaza umubiri w'umuntu bidaturutse ku bushake we n'uriya mudamu nyina w'umwana, kuko bigaragara ko uriya mwana yari ari mu kaga mu buryo bugayitse mwese mwabibonye. Icyo cyaha gihanwa mu ngingo y'118 mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda. Ni ugufatanyacyaha ku cyaha cyo kubabaza umubiri w'umuntu bidaturutse ku bushake. Mu gihe yaramuke ahamwe n'iki cyaha, ahanishwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'amezi 3 ariko nanone kitarenze amezi 6 cyangwa se ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 500 ariko atarenze miliyoni kimwe muri ibyo bihano, yaba igifungo cyangwa se ihazabu kimwe muri ibyo byombi. Mu gihe yaramuka ahamwe n'icyo cyaha, bifatwa nk'aho umufatanyacyaha ahanwa kimwe na nyiricyaha nyirize, bivuze ko we n'uriya mudamu umubyeyi w'uriya mwana bose bahanishwa ibyo bihano. Umubyeyi nawe turacyakomeza kumushakisha hano kuri dufite yuko tumubona mu minsi ya vuba, kuko yamusize mu murenge wa Gishamvu mu karere ka Huye. Umuvugizi mu ntara y'Amajyepfo akomeza avuga ko uyu mubyeyi bakomeje kumushakisha kuko nawe akurikiranweho icyaha cyo kubabaza umubiri w'undi bidaturutse ku bushake kimwe n'uyu mumotari, ariko we hakiyongeraho amande y'ikosa ryo kwirengagiza amategeko y'umuhanda. Janvier Kamanzi, BTN TV mu karere ka Huye.